Uretse n'umugore wanjye twarasezeranye. Umugore w'umugabo yemerwa ko ari umugore w'umugabo ari uko basezeranye. Uranyihakanye? Bagiye mu rukiko. Vanessa wundi kumva ni uwuhe? Vanessa ni nde? Ni mushiki wawe? Ubwo banze mushiki wanjye simbizi, nanjye ngomba gutyo kumva gutyo. Mama Vanessa se ntabwo yamukubwiye? Reka, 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 nibwo bwa mbere mwumvise. Ba mama ba runaka ni benshi. None se ubu nubyara umwana uzava muri iyi nda? Nyine bazamwita wenda mama nde? Bazamwitira izina ryawe mbese uko Oya. witwa Oya. uko witwa azamwitira izina ryawe igihe cyihise. Ese ko twabanye umbwira ko uri umusore, byagenze gute? Nese ntabwo ndi umusore. Vanessa yavuye hehe? Ibya mama Vanessa bireke. Kandi Ibya mama wambwiye Vanessa ko ari bigenda. njyewe wa mbere. Mbwira, mbwira. Hari uzakuntu se kubizi? Nyine nsobanurira, Vanessa Uwa ni mbere nde? Uzanikurikira wongere unikurikire. Eh. Nta umva. Reka, reka. Ni wowe uza ku isonga, nta n'umuntu uzakundukira. None uwo mwana ndi kumva ufite abana bangahe? Ahangaha niho kigomba kuba kigasohoka zamuka kirimo hano n'ugitabye. Yesu we! Ngiki ngiki. We! Yeba we! Mana yo mu ijuru we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Bahaye ikaze abakunzi bacu mwese mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Ubushize twari twasuye mama Vanessa mu rugo, ngira ngo bakurikiye ikiganiro mwarabibonye, twumva ubuzima bubabaje abayemo butari bwiza, twumva imibereho, twumva nyine ibintu, ibibazo byinshi agiye afite, harimo uburyo bw'imibereho, uburyo bw'aho kuba, inzu n'ibiki byose ni ibintu bimugoye, kuko numva ni umuntu umwe kandi arera abana wenyine. Ngira ngo mwese mwabashije kubikurikirana. Uyu munsi rero navuze ko nzahamagara papa Vanessa umunsi umwe nkamuganiriza, nkamuvugisha, nkamubwira yuko nyine mama Vanessa, nkamubwira uko twaganiriye, kuko we yambwiye ko amuhamagara ntamwitabe, yamuvu telefone yamuburotse, nta buryo nyine ashobora kubonamo papa Vanessa. Ndavuga nti rero nzamuhamagara, nabasha kunyitaba nzamusobanurira ikibazo mama Vanessa afite, kuko uriya ni umugore we w'isezerano, ntabwo yakaba yamujugunya kuriya, ntabwo yakaba yamuta kuriya. Nubwo yashaka undi mugore, uko biri byibura yajya yiranja nawe akamwiranja, akagira n'icyo gihumbi amuhereza. Rero naramuhamagaye andangira ahantu asigaye atuye. Papa Vanessa afite urundi rugo, afite ahandi hantu yibera, ariko ndavuga nti ubwo nta kibazo, reka nzaza kumugusura hanyuma tuganire nawe, mubwira ko ibindi nzabimubwira turi kumwe. Nyine naganiriye na mama Vanessa. Reka dutambike, ni muri ino karitsiye, ngira ngo muri kuhabona. Reka tugere, ni muri kino gipangu, nicyo gipangu abamo. Reka twinjire tuhagere turebe, tuvugane na papa Vanessa mu butekereza amakuru y'umugore. Bashobora no kuba atabizi, ariko biba byiza burya iyo umuntu umubwiye. Hari igihe yitwaza akavuga akanga yuko umubwiza ukuri, cyangwa se akazavuga ko atabizi, ariko mu by'ukuri umuntu uramubwira, yabyanga akabyanga bishaka cyangwa se akagira. Reka dukomeze twegere imbere, yari yahambwiye twegere imbere turebe ko ahari, ariko kuko nari nabimusobanuriye n'ubundi ntabwo turi buze kuza kumva ari kuri uyu muryango yambwiye. Mwiriwe, komere, mumeze mute se? Ni mwe mutuye hano kuri uwo muryango? Twari tuje kureba umuntu papa bita papa Vanessa, bandangiye ko abamo hano, ariko ndabona harimo imiryango myinshi, ntabwo ndi kubasha kumenya uwo ari wo, ariko atuyemo hano. Waba umuzi ngo ndangire? Papa Vanessa? Umva namuzira. Umugabo usa n'ubyibushyemo ukuntu, utari muremure, ukunda kwiyogosha akamaraho agasatsi, sinzi. Nta rindi zina rye, hari indi zina ryuzi, kamerama? Vanessa. Ni umupapa nyine, afite umudamu n'umwana. Nzi papa Vanessa gusa, n'indi zina rye nzi, keretse niba nakomeza nkabaza, ariko waba utamuzi, kuko yambwiye ndinjira muri kino gipangu cy'umutuku, manukemo ngo umuryango w'umutuku, ariko ndabona yose ari imituku. Uyu wo hepfo ni umutuku, uyu ni umutuku gusa. Ntabwo ari mugufi cyane, gusa abyibushyemo, akunda no kogosha agasatsi kakamaraho. Sinzi niba hano habamo abagabo benshi wenda. Chéri, sohoka, baragushaka. Chéri kandi yitwa Chéri. Papa Vanessa. Yego, ubwo wenda ndahageze. Umunsi abantu barashaka, abantu bashaka. Si wowe, ntabwo twavuganye ko nzaza? Ubu aka kanya urabyibagiwe? Emera, ariko naranarwaye ntiwansura, none nje iwawe ngahampageze nte? Kandi ntabwo twavuganye, ntabwo nakubwiye ko uko bimeze n'ikinzanye. Meze uteze ni kwa papa Vanessa, ko uhagaze kundeba nabi? Ariko noneho ndagowe kuri kundeba nabi. Nakoze ikikuza kuza aha ni ikibazo? Ntabwo ndi bukureba nabi, no kuza ndaza. Reba uburyo uhagaze mu muryango, undi ubona wenda no kunkubita. Kwibaza ukuntu ugeze aha ngaha. Yego, twarabivuganye. Twaravuganye. Umva, oya, reka nkwibutse, reka nkwibutse, ushobora kuba warabyibagiwe. Ubu nunguye nawe. Reka nkwibutse, ushobora kuba warabyibagiwe. Twaravuganye, nkubwira ibi gahunda nyine ukuntu zimeze, ndakubwira Ibyo nti ndabyemera. nzagusura. Ndanabyibuka ko wabimbwiye. None se kubanje ni ikibazo? Wakabaye wambwiye uti: "Papa Vanessa, ndibuze kuza iwawe." Ubu Hari icyo umisha iwawe kandi? Ubu ugasanga nambaye ubusa. Ninjiye mu nzu, hari inzu ninjiyemo. Ubu ugasanga imbere n'umushyitsi, ukaza ugahita Ahubwo se hejuru. kutatubwiye? Oya. Hano hari umuntu ukwise chéri tutazi. Eh? Urumva njye warandangiye, ahubwo nje muyobozi. Umva mbese, uratangiye. Genzwa na kamwe, genzwa na kamwe, genzwa Kandi na nje kamwe. iwawe nyine ni kamwe. Kunyita chéri se wese nakwita chéri ngo nawe? Ubwo sema ngaho bivuge. Nawe ibinyita. Kutarabinyita. Eh? Kutarabinyita. Urashaka mbikwite? Oya, have, sigaho. None Oya, ni ukuri, reka nkubwire, njye nje kugusura. Njye ngeze hano mbona kuko arambwiye ngo ni ku muryango w'umutuku. Karibu. Ariko nyine icyo ndi kuvuga. Ndebe epfo mbona imiryango ni ibiri, ndavuga ni nyobozi uyu. Uhera arambwira ati: "Chéri aguhamagaye." Mbona ni wowe. Ahubwo kuva ryari bakwita chéri? Aki chéri ni izina risanzwe. Ubu ni ubwa mbere wumva waba. Ubwo waribwira kameramani ngo rimubwire kuvuga ngo ni izina risanzwe. Kubivuga se mwari mubwira ikibazo byantwara? Ntacyo byantwara na nini, bisanzwe. Rata, niba uri umumama, niba uri umukobwa, sinzi, umeze ute? Meze neza. Turaje rata, wanakoze no kutuyobora. Dore nari ngiye kurindagira muri iyi miryango, harimo myinshi. Mwahayobewe se? Wamva arambwiye ngo ku muryango w'umutuku, uriya ni umutuku. Nakuyoboye neza. N'uwo wa ruguru ni unyuze, umutuku. umanuke Narinze se hagati y'aya ndinjira mazu, aha. Winjire mu gakorodori karimo, uhita ukata umuryango wa mbere uheraho, urahageze kwa Papa Vanessa. Mbese nabikubwiye. Uyu nguyu wumvise. Nakuyoboye neza. Eh? N'uriya ni umutuku, numvaga we ngiye kumanuka maho. Hano urabona turi mu rusisiro. Urusisiro rero rurimo abantu benshi, niyo mpamvu nakubwiye ngo ukate hano mu gakorodoro, uhite ukate ibumoso bwawe, umuryango wa mbere, uraza wageze kwa Papa Vanessa. Byose nabikubwiye. Hanyuma rero nashakaga kumenya ngo perezida ari ku muntu. Ndageze ahatendeze. Uyu muntu wicaye aha, uyu mubyeyi. Singa mu perezida ntamubyaye, ni umwana wa nyina mu perezida. Kereka tumwibarize rata, niba tuta nabaza nambaga kwakura uburenganzira rata. Rero ni umuntu witwa mukuru mu bande? Nitwa Nyenzi. Nyenzi, ukaba se uri iki cy'uyu mugabo, ko numvise uvuga chéri? Ndi umugore we. Eh? Uri umugore we? Yego. Ubwo ni umugabo wawe? Eh. Félicitations rero. Kuki wazanye umugore ntudutumire ngo tuze tubinywere? Ari imyojo. Ubwo si kwimyoza ikintu bisobanuye ibintu byinshi kandi utishimiye. Ese ko nkubajije ukanyimyoza? Mbese ni umugore wanjye, twarasezeranye. Umugore w'umugabo yemerwa ko ari umugore w'umugabo ari uko basezeranye. Uranyihakanye? Bagiye mu rukiko, bakajya imbere y'Imana, ngo bamubaze umusigiti twagiyemo. Nyine uranyihakanye. Ngo bamubaze urusengero twagiyemo. Musubiza, ari kukubaza. Uranyihakanye. Ntabwo mwihakanye, ariko none yo kuvuga ngo umugore we, ibyo se by'abagore mumuzanyemo? Aravuze ko avuze yuko ari umugore wawe. Niba ari umugore wawe, ubu ni umugabo. Abivuze nabi se? Niba kereka niba abivuze nabi wamukosora, ni mushiki wawe, ariko ni byiza. Kuri bazanye. Okay. Kuri bazanye. Ibindi bya ndumva. Oya, ni na byiza kandi ni na félicitation, ndabona nameze neza, mu minsi iri imbere tugiye kuvuza impundu. Ahubwo ndibaza byabaye ryari, ko mbona ashobora kuba bimaze igihe, wenda tukaba tutarabashije kubimenya. Okay. Ibyo bibazo uri kumbaza. Ko mbona nta magambo ufite, none uyu munsi byagenze gute? Nawe naboneye ibisubizo kano kanya pe. Ibisi si ibisanzwe, nawe uri umuntu mukuru, ntabwo uri umwana. Kubona umudamu atwite ibyo ni ibintu bisanzwe. Ndabizi ko aho ubuzima ndanyuze murabuzi. Ndabuzi. Twabanje kugira byose urabizi, ibintu nari nunze byose urabizi ko byashizeho, amazu yanjye byose yararindimutse arashira, ngo nsigara mba umukene pe, hahandi n'abakunzi badukurikira kuri Keza TV Show nageze nubwo mbitabaza basaba ubufasha kugira ngo njye kugira kubyutsa umutwe, ndebe ko byibuze n'abo nahoranye bakongera bakanyumva, nakugira ngo mvuga bakanyumva, byibuze bakanangarukira. Nizere ko ntakubangamiye ariko. Shaka, ntabwo mbangamiye. Nizere ko kuza hano ntaho mbangamiye, urabizi ko nabanje kubikubwira. N'amakuru yanjye n'amateka yanjye byose urabizi, kuko utazi ibyanjye se byinshi urabizi pe. Ndabizi. Twarabinyuzemo, abakozi bacu barabibona. Se mama Vanessa uramuheruka, muraherukana? Si Vanessa uwo. Mama Vanessa naramuhebye, ahubwo se hari umarukira, hari umarukira. Mama Vanessa uwo ndi kumva ni uwuhe? Vanessa ninde? Ni mushiki wawe? Ubwo banze mushiki wanjye simbizi, nanjye ngomba gutyo ndi kumva gutyo. Mama Vanessa se ntabwo yamukubwiye? Reka, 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 ubwo bwa mbere mwumvise. Ba mama ba runaka ni benshi, wenda ni wowe cyane, wowe ba mama Vanessa. Reka, reka. Ese ntabwo muzi izina rye? Vanessa uwo ari we na mama Vanessa. Oh yes, none se ubu yaba atara mutarabiganiye nk'abantu Bya bakuru? mama Vanessa ubundi wowe uri kubikora hehe? Ni ga sinakubwiye ko tuzaza tukabiganiraho. Ibyo mama Vanessa urabizana hano gute? Mama Vanessa kuzi ko twarekanye kera, ntaharavugwa, ni umuntu twigeze guhorana kera tukiri Umva. batoya. Kubera twasaza, ariko ni kera cyane, ibintu byibagiranywe nibyo bari kuzana. Vanessa. Vanessa ese si ni kugusobanurira, wowe ni umuntu wa kera, wa kera. Ni umugore nyine, ni umukobwa. Dore ni umukobwa, ni umwana. Reka, yari umuntu nyine nkawe, umeze nkawe, gusa nyine yigeze kuba inshuti yanjye. Ariko nyine umuvandimwe, ubwo niba rero barimo bambaza, ariko ntugire ikibazo. Reka, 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 bansobanuriye. Gusobanurira gute se kanaka mwabura mwabaye? Umwana. Neza, sindi kugusobanurira, ndi Kandi kugusobanurira. ndi kumva bavuga mama Vanessa, sobanura Vanessa na mama we. None se ubu nubyara umwana uzava muri iyi nda? Nyine bazamwita wenda mama nde. Bazamwitira izina ryawe mbese uko Oya. witwa, uko witwa. Oya. Uko witwa azamwitira izina ryawe. Wapi, wapi. Oya, nyine we ari kugusobanuza, umusobanurire Vanessa na mama. Vanessa ninde? Mama Vanessa wowe ubizanye gute ubundi? Ariko se ko aribyo Mama Vanessa ko byanzanye? twarekanye kera, kuzi imyaka iciyemo yose. Utigeze unambwira ko ufite umugore, uti ntuzavuge gutya, ongera mumubwire. Wabaho nta mugore ufite, uri umugabo, ntabwo ubizi, wowe nta mugore ufite, uri umugabo. Reba imyaka iciyemo. Bakunda butinde. Mama Vanessa uzi imyaka ishize twararekanye, twatandukanye, rero naraje mbona uyu nguyu turakundana, biba ngombwa yuko twisungana kugira ngo ubuzima nari ndimo. Ko mumaranye n'igihe. Igihe kihise. Ese ko twabanye umbwira ko uri umusore, byagenze gute? Ngayo. Ese nese ntabwo ndi umusore? Vanessa avuye hehe? Vanessa so narometse umugongo. Ko ndi kubona harimo utuntu kutabwiza umudamu wawe ukuri, kandi iyo ushakanye n'umuntu ko umubwiza ukuri mukabana byose abizi. Ubwo nambwiye. Urumva ntibizamera nk'ibya mbere. Urubwira iki? Urishima iby'abantu wowe? Mama Vanessa ari ukwe. Ibya mama Vanessa bireke. Kandi Ibya mama wambwiye Vanessa ko ari bigenda. njyewe wa mbere, mbwira, mbwira. Hari uzakuruta se kubizi? Nyine nsobanurira Vanessa. Uwa mbere ninde? Uzanikurikira wongere unikurikire. Eh. Nta umva. Reka, reka. Ni wowe uza ku isonga, nta n'umuntu uzakundukira. Ibyo nakubwiye Umva, ngo mama Vanessa ni uwa kera, nta namwibagiwe, ahubwo twigira mu nzu. Reka, reka, ntabwo nabyemera. Uramujyana mu nzu se mwayirayemo? Reka, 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 ntabwo nabyemera. Uyu mwana ntitura kubona azavuka gute? Reka numva ko ari guhumeka neza. Amvagira. Reka numva, ariko ntese si reka numve nyine, umva nyine umubwire. Bansobanurire njyewe. Ese wamusobanurira ibyo ari kukubaza? Cyangwa yabyishimiye. Sobanurira uwo Vanessa uwo ari we. None se nako umwana uzava muri iyi nda azitwa nde? Amazina muzamwita. None se tumara kuyamwita uzaba uri mama nde? Azaba ari mama wenyine. Nyine nzaba ndi mama Wande? w'umwana. W'umwana. Witwa nde? Izina muzamwita. Tuzamwita. Ntaho rero. Ese icyo utari kumva ari igiki? Nyine ibyo ntari kumva ahubwo ni ibyo ngibyo. Ese mubimusobanurire neza. Ariko se uretse kwigira nk'abana, ko nta muri abantu bakuru. None se ndi Ubu urabona ndi igicucu ku buryo mba ntari kubyumva. None se urabona uko ngana uko nguku, washatse nari umugabo, washatse ndi umuhungu. Wari Nari imanzi se. umusore, wambwiye ko uri umusore. Washyizeho imetero rero. Ese ko yemeye ibyo wamubwiye? Ibyo wambwiye. None se umugabo wese aba ari umusore, sibyo? Umugabo wese Nta aba ari mugabo umusore, usaza nta mugabo mbese. usaza, Reka, nta reka. mugabo. Nese ubu ntabwo ndi umusore. Mbese ahubwo wamubeshyeye iki? Ntabwo ndi umusore. Ahubwo mbwira ikintu wambeshye ko utambwije ukuri. Ntabwo nakubeshye, ntukajya wishinga iby'aba bantu. Mfite umwana, ngufite. Reka reka. Ahubwo njye sinari mbizi ko utabimuganirije, umunambabarire. Abangaba ibyishinga. Oya. Abangaba. Nsobanurira, ntabwo nabyemera. Oya, njye ntabwo wandenganya papa Vanessa, ntabyo wambwiye. Nabanze nsobanurire. Wigeze umbwira uti ntuzavuge Vanessa, ntuzavuge mama. Ko nawe uri umuntu, waba uri umugabo ukabera aho ngaho nta kantu urimo ariko. Ni kano uri kuruma. None ko utabimbwiye? Aba gusa ntawe nakora Ariko urumva wigeze ubimbwira? Mama Vanessa ntabwo bizi, n'abadukurikiye bose ntabwo babonye ibyanjye na mama Vanessa. Twarabibonye. Abadukurikiye bose ntabwo babonye ibyanjye na Ariko se mama Vanessa bose. ntabwo wigeze umbwira uti uzabimpishe? Ntabwo umugabo wa wenyine mwana, ntabwo umugabo wa wenyine naje ngiyaranja. Wiyaranje. Niyegerera kano kana gatoya, ndavuga ati reka tube twiberera Ntabwo njye nabyemera. mu burushyi twibereyemo, dutahirize umugozi umwe, dupfe kwisungasungana, sibyo? Njye ntabwo nta kibazo, ahubwo ni uko nyine utabimubwije mukuri. Oya, wewe bihorera abangaba. Ariko si kujya gutereta ukamubwira ngo uri umusore. Uri umusore, wambwiye ko uri umusore, none nangiye kumva mama Vanessa. Vanessa ndi kukubaza ngo ni uwuhe, ukanga kumumbwira. None se wowe ntabwo waje umbwira ngo uri umukobwa? None None se nasanze uri umukobwa se? Wasanze ndi iki? Ah. Ese utangiye kujya ku None se utangiye kwanga inda nawe? Ntabwo nyanze umwana wanjye. None. Mureke, turazamurera, turamukuze, tumukorere buri kimwe, ariko ibya mama None Vanessa rero nyine nari wibyitaho. umukobwa. Ibya mama Vanessa wibyitaho, byaraheze. Reka, Ni ibya ugomba kera, uzi imyaka ishize? Ugomba kumumbwira, njye Umva, ni ibya sinabyemera. kera cyane, si n'imyaka myinshi. Nta nubwo nanyibyibuka ndende. Waranamwibagiwe, ariko wa mugabo we ntubeshye, ntacyo. Oya, Ibya mama Vanessa tubyihorere. wibyitaho. Ibya mama Njyewe Vanessa icyari kinzanye nari Ibya mama Vanessa kukubwira. byitaho, byihorere wowe, twirire ubuzima, twikundanire, twigumirire mu buzima bwe twibereyemo. Njyewe icyo nashaka kubwira wa mugabo urakizi, ni ubuzima mama Vanessa abayemo. Yanakuntumyeho. None se mama Vanessa akuntumyeho gute? Banze ngo banze ubure ukuntu akuntumyeho. Uko yakuntumyeho uranabizi, ariko no kuri telefone nabwo narabikubwiye, uri kumva, narabigusobanuriye. Urumva, mama Vanessa ubuzima arimo ntabwo urabuzi ubwo wamusizemo, urabuzi ubuzima wamusizemo, urabuzi. Mama Vanessa arimo, nanjye nubwo ndimo ntabwo ari mu buzima bwiza, ndabizi, ariko nanjye ntabwo ndi mu buzima bwiza, kandi ibibazo byatubayeho mwe n'abadukurikira kuri Keza TV Show barabizi, baratwaye babwiye, barabizi ko barasenyeye amazu yanjye yose ashiraho. Uretse se madamu yinjiye mu nzu, reka mbikubwire, kutigeze umbwira ko ufite umugore, nkabanje gutya ntazi niba nahari, iyo uba warandiye akana se. Njye mbwira, sobanurira mama Vanessa, uwo ninde? Se wamubwiye bikarangira. Rwose madamu, tukaganira. Mama Vanessa ari kukubwira, ntabwo ngusobanuriye. Nyine Nakubwiye munsobanurire. ko ari umuntu wa kera, sinzi ubu ngubu. None uwo mwana ndi kumva ufite abana bangahe? Si uyu se? Vanessa. Mbese umubyeyi agira umwana umwe? Ntawe ugira umwe. Uwo Vanessa n'uyu ugiye kuza wa kabiri. Kutari warabimbwiye? Ariko abona ko ari guhumeka neza. Kutari warabimbwiye? Tugera umwana. Kutari warabimbwiye? Agahungu cyangwa agakobwa. Aragusobanurira, nimwitonda muraza kuganira. Niko papa Vana, madamu ndabona agiye mu nzu, ukankubaza, njye naragusobanuriye, ntiwanambwira uti ntuzaza uvuga umugore. Akabanga mwana. Ngo warabimbwiye? Wanjye akabanga koko. Warandabuye. Uko bize, umuntu aba yabera aho ngaho koko nta kantu Ntabyo nzi, ni hari abagabo bategereza. Kakama karibu naza kakaba kamishe. Mwamaranye igihe, ariko ubu se umuntu ufite inda igana Cyahe? kuriya. Inda se uba uranye n'umugabo rimwe ntabwo bwacu watwaye. Igana kuriya, buriya nda ni iy'icyumweru kimwe. Ih, Ariko ntubeshye. Oya, rero si Kubeshya n'ibintu bigaragara. Si ejo, si ejo bundi, si ejo mu gitondo. Ntabwo iriya nda iraba nini. Utirinda ugakigara kuriya uri ikivejuru se? Ntabwo mbwira, ntabwo byinshi. Uri n'igitangaza, mugabo. Mugabo nawe kubaza. Urambaza. Mbwira, wari ugiye kumbwira mu kanya ngo hari ukuntu ngo ni mama Vanessa akomeye. Mama Vanessa naramusuye. Araho se? Hahandi baramwirukanye. Ameze hamwe ate se? yaracumbitse, yagiye mu kandi kazu kari aho, araterateranya udufaranga ngo kuno kwezi nta mafaranga afite yo gukora yo kwishyura inzu. Ni nawe nibyo bibazo uko ubuzima uzamutayemo nibwo arimo, ariko nawe kubera feke urambwiye uti uzaze, si umbwiye uti mfite madamu, si umbwiye uti ntuzagire umuntu uvuga. Umugore rega. Niki? Ntabwo ari umugore ese badamu, ko ari umuntu mwagiye mu rukiko mukagira. Ntukajye uvuga iby'urukiko, ariko ubu si uwo mwasezeranye ntabwo wamujugunye, urukiko ntabwo rukora. Ariko se wagiye wumva icyo wumva? None se uwo mwashaka umwe mwabwiranye mo muri kumwe? Nimba ariwo nirengeza naje Komeza uvuga kwirengeza, ukomeza kwirengeza, uzaguma muri ayo. Dore ibyo nibyo bintu ziri, ibyo birakureba. Mbese mama Vanessa ameze ate mwana? Mbwira haka amakuru ya Vanessa mwana. Vanessa araho Yarakubaje nyine se? Ni kwa kundi yarambwiye ati ibyo urimo, yanamenye ko washatse umugore. Arabizi ko afite undi mugore? Arabizi ko anatwite. Reka reka da. Arabizi ko yenda no kubyara inda ari nkuru. Ah, Ayo makuru arayafite, sinzi umuntu wayamubwira. Arabizi ko njye nanjye nabimenye ari mama Vanessa duhuye. Urabizi. Arambwira ati papa Vanessa ndamuhamagara ntanyitaba, telefone yaramborotse, ati ariko abana banjye bakeneye kubaho, ubonye ahantu atuye ubuzima nyine ni danger, nawe ubuzima bw'i Kigali urabuzi. Aragira ati Papa Vanessa agomba kumfasha, agomba nubwo yajya muri ibyo 5 ku kwezi cyangwa iminsi, ariko ntabwo agomba kujya kunshakiraho abandi bagore, nanjye ubwanjye abana banjye nta kibamariye." Nuko yambwiye, arambwira ati ndagusaba kuzampuza nawe, njye nawe tukabonana, tukaganira, nkamusaba indezo. Guseke. Nuko ibi nicyo cyari kizanye. Byose nuko nje byatubaye byose nsanga kuri muri iyi mu yandi. Na n'ubu tukibyirukankamo mama Vanessa azanyica ntamenya, ntuzamubwira ahantu. Kubimenya byarabizi. Ntuzamubwira ahantu undi. Aho urimo amubwira nk'iki, ibyo akazi k'umugore wawe, kuko akazi ko ufite umugore byo ninjye nawe. Urabizi ko ari umugore wanjye mu wa mbere mukuru. Mukuru se? Nanjye ntabwo abizi. Sha, waramuhemukiye ariko mwana. Oya, nanjye ntabwo ari njyewe. Jya Ni mu bandi ubuzima. None se kuki ubuzima buza? Ese kubona ubuzima bwadukaranze nyine mwana, va mu ubuzima bagore. None se bwadukaranze. basi iyo abagore Nese mbi mu bagore mbyara njyenyine se? Iyo uri gushaka uzamurerera umwana, ubwo ejo wenda uzamujugunya ukagenda, ukuri kongera ibibazo. Wakamuretse ugafata akazi ukibana, ugashaka amafaranga, ariko nawe uri kwiyongerera ibibazo, uri kujya gushaka abagore, noneho wateye Nyine n'inda. Mama Vanessa urabizi ndamukunda, sibyo? Ni umugore wa mbere mukuru yewe Ibyo kuvuga uwa mbere byo nta gaciro bifite, kubera ko waramusize ujya mu bandi. Ibyo uwa mbere byo nta kintu biba bimaze. Mbese nkubeshye? Namusize ari wowe nabigizemo, namusize ari njyewe. None se wamusize ugashaka undi, ariko ibyo ntacyo, gushaka undi mugore nta kibazo, ahubwo byibura we muzagumane, byibura ntujarajare ngo uvuye aha ugiye aha, uvuye aha ugiye aha. Byibura uzagerageze, uyu ndabona uyu nguyu akiri na mutoya, warishumbushe. Shaka mama Vanessa, twararuhanye buriya reka. Urabimenya se? Twararuhanye kandi niwe mugore mukuru. Ibyo mu kuba Niwe mugore mukuru. wahuye mu bumanzi. Niwe wakuviyoye. Nawe wamviyoye rero, ntabwo namuhemukira, ahubwo Kandi waramuhemukiye inshuro nyinshi. Ahubwo reka ngutume. Wamaze guhemuka. Ugende umumbwire ngo.